يعني بوستيري imwe nari nkubwiye ubwo ngubwo iyo ngiyo yikora umuntu agaramye hari indi posteri ya mu gitondo ubyutse n'umugabo wawe urabizara kanu nyine ubaza umugabo ati mbyuke ukamugoma ati mugabo mwiza sheri wanje ati mbyuke ko hari uturimo nari ngiye gukora ubanza kubaza umugabo banza kubaza umugabo ntago nta gutumbuka mu buriri ngo ubyuke ngo umurenge utambuke kuko ubona gisinziriye uramukoma kuma buraba yumva mu gitondo ukamubwira ati sheri wabona kangutse ugahita uryamisha urubavu ukareba hirya kuko uburyamiye ubumoso waburyamiye ubumoso rero iyo umugabo aje mu bintu by'imibonano agwa kubita ka gatoro k'inyuma nyine tu kagazi by the way kamwe ka gapositeri mu gitondo niba umugore wawe umubyutse akagukangura ati mugabo wanjye ati byuka ukugira umubaze ko yemereye kubyuka baryamye hano ugahita ugira gute ukaza ukiryamira gute iyo uryamye gutya rero wa mugabo waturuka gutya imbura kaza akagira uzamura ukuguru wazamura ukuguru kugira ngo umuhe distance nyine kuza kwinjizamo imboro ye ubundi ukajya umunyongera gutya umunyongera gutya kugira ngo udahungabanya yanda yawe kandi n'umugabo umushimishe ugira gutya wana nta kintu biba bitwaye hakintu biba bitwaye kuko umugabo we ntaribi abari inyuma nawe akazi ke akagufata gutya by the way hari abantu